nahise mishurirwa ikintu gikomeye ndavuga ngo nubwo amatorero afunze nahise mishurirwa ikintu gikomeye ndavuga ngo ese Daniel, ese Yosefu, ese Saduraka, Meshake na Abedenego, ese bari Nebukadinezari, ese hari insengero basengeyemo? Numva ndatsinzwe, numva nanjye nakubaza ngo ese Daniel ari mu rwobo rw'intare, Yosefu ari mu nzu y'imbohe, hari urusengero babashije kugeramo, ariko yarakiranutse ariherera mu mutima we asenga Imana. Rupfuwe ntabwo nteye ubwoba, namaze kumenya neza ko ari wowe Yorodani nzakwambuka nigere iwacu, aho ntazongera kubabara ukundi. Hello my people, nizeye ko mumeze neza, Imana ibumugisha kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Muri kumwe nanjye Yashire kuri mikro, nuko mwabimenyereye mwese, nuko mubizi iyi ni channel yacu yitwa Umuhamya ni Yesu TV. Nizeye ko mumeze neza, hanyuma abakunzi bacu nongeye kubifuriza amahoro y'Imana, neza y'Imana, Imana ikomeze ibagirire neza. Muri kumwe nanjye Yashire, murabibona ko nari njye nyine ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umukozi w'Imana Eric. Nuko mvuze izina rye atarari babwira, ariko ndabizi ko araza kubibwira birambuye kugira ngo mumumenye. Rero nishimwe rikomeye cyane kongera kura n'umukozi w'Imana, twe tumaze igihe tutabonana, ariko turashima Imana ko Imana yongeye kuduteye iteka kugira ngo twongere tubane nawe. Hanyuma reka musabe atwibwire kugira ngo n'abari kudukurikira babumenye. Karibu, Imana igumugisha. Murakoze cyane. Amazina yanjye nk'uko babivuze njye Banyaterite, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Wow, Eric bitese iminsi myinshi. Bisa kusanga ni byiza, Imana yakoze ibintu bikomeye yabaye mu ruhande rwacu. Wow. Eric merukana nawe turi gukorana, ari groupe yacu yitwa Abaragwa b'Ijuru, TikTok dukoresha cyane. Abaragwa b'Ijuru tweruka ari kuvuga ijambo ry'Imana, ariko tuye ku rundi rubuga rwacu rwa channel ya YouTube, Umuhamya ni Yesu TV. Rero mukozi w'Imana turi kumwe kandi muramuzi mwese. Munyemere rero yababwiye kuntu yitwa, ariko mbere yuko dutangira reka dusenge Imana, kuko mbere ya byose ni Imana, babaza Imana kugira ngo Imana idushigikire muri byose. Reka mwakire rero adusengera Imana, dukomeze n'izindi gahunda. Karibu, Imana igumugisha. Ayi data twese uri mu ijuru, Mana ishobora byose, Mana ivuga bikaba, wategeka bigakomera, witwandiho n'iryo sina ryawe. Aya masaha Mwami reka ineza yongere iganze muri twebwe, kugira neza kwaba ariko kongera kuganza. Reka wongere udushyigikire Mwami, aka kanya ntitube duteranijwe n'ubusa Mwami, ahubwo uru rukusubane natwe. Reka Mwami wongere usudushyigikire kubw'ubutumwa bwawe bwiza. Ntabwo tuzanywe hano no kubw'ikindi, ahubwo nukubwira iby'umwuka bwira amatorero. Reka data nawe uzudushyigikire, uzutubere mikoro, natwe uze tukubere mikoro, nawe uvugire muri twebwe, hanyuma tuvuge tuvugishijwe nawe, ibyo dukora dukore dukoreshejwe nawe. Dubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Eric, Imana imumugisha mwinshi cyane kandi ikomeze imwagure muri byose. Nuko yababwiye umukozi w'Imana, avuga Imana neza, akunda Imana, agakunda n'abantu bayo. Murabibona ko Eric aracyari muto, ariko ntago ari mu myaka menya afite imyaka myinshi, umukozi w'Imana. Hanyuma Eric, turi hano kugira ngo tuganire ubuzima. Ese iyo bavuze Eric ni umuntu ki? Uko watubwiye yuko witwa Eric, ariko ndifuza kumenya Eric ni umuntu ki kugira ngo abantu
barusheho kukumenya. Okay, murakoze. Eric mbere na mbere ni umusore ushima Imana. Wenda yavuze ngo ndi mukuru mu myaka, ariko ntabwo ndi mukuru, murabona ko Cyane. ndacyari umwana duze, ndacyari mutoya, ariko turashima Imana. Eric rero ni umuvugabutumwa bwiza bw'Yesu Kristo, ni umuntu uvuga Imana yabonye, ni umuntu uvuga Imana ntabwo ari ya Mana ajya asoma ngo ko kundi bayisoma mu bitabo bakayivuga, oya, ni umuntu uvuga Imana yabonye, Imana ikora ibitangaza, ya Mana nyine, ya Mana twahuye nayo, hari aho twahuriye ndayibona nanjye iranyereka. Yes, wakoze kandi cyane. ndi umusore ndashima Imana. Amen. Ya Eric, Imana igumugisha. Ari ikibazo nshaka kukubaza, ntago ari ikibazo gikomeye, ni ikibazo cyoroshye. Ndabizi ko wamagawe n'Imana, kandi Imana iguhamagara mu gihe cyawe. Asizi niba Imana yigeze kukubwira ko mwana wanjye ngwagurikije mu gihe gikomeye. Sinzi niba ari wigeze kumva iryo jambo Imana ivugana nawe iryo jambo, kuko cyane cyane Imana ikunda kutubwira mwana wanjye ngwagurikije mu gihe gikomeye. Ndashaka ko umbwiraho gatoya, Imana ibwiye umuntu yavuga mwana wanjye ngwagurikije mu bihe bikomeye, cyangwa se ngwagurikije mu gihe abandi bicaye, abandi bagize basinziriye, mbese muri make icyo nshaka kuvuga, ari igihe Imana ireba ikareba uburyo abantu babanye nayo, none ikihutira gufata wa muntu ubana nayo neza, ikamushyira mu bintu ba bantu bagombaga gukora. Iryo jambo sinzi niba ari cyo warivugaho. Iyo Imana ikubwiye ngo mwana wanjye ngwagurikije mu gihe gikomeye, cyangwa se mu bihe bikomeye, n'iki Imana ibishatse kuvuga? Imana ivuze ati ngwagurikije mu gihe gikomeye, nuko nyine ni igihe gikomeye, kuko baravuga ngo niba ukurikiye umwami Yesu ntiwiyange, biba ngombwa ko ubanza ukiyanga, ugata n'ibyo byose wari urimo, ukabisiga kugira ukurikire umwami Yesu Kristo. Niyo mpamvu akubwira ngo ngwamagaye mu bihe bikomeye, bisaba kwiyanga, ugata ibyo byose ukiyanga, sibyo, kugira ngo ukurikire umwami Yesu Kristo. Deja no muri iki gihe, kugira ngo Imana igufate igwagurutse mu gihe duhagurukijemo, ikubwira ati mwana wanjye nshaka kujya kunkorera. Turabona insengero nyinshi bazifunze, nta menshi tujya kuvuga ubutumwa, ni igihe gikomeye, ariko Imana ikakubwira ngo njyewe ubwanjye nzabyikorera, sibyo. Nta bwoba rero, gusa Imana nyine ibiduhagurukije mu gihe gikomeye, urabyumva ni ibintu bikomeye pe. Ariko ijambo ry'Imana muri Yesaya aravuga ati njyewe ubwanjye nzabyikorera, cyatuma izina ryanjye rigera gute ritukuka imbere y'abanyamahanga. Yes. Hanyuma Eric, wakoze cyane, Imana igumugisha. Kugira ngo dukomeze, ndabizi ko ndaza kuguha umwanya utubwireho n'ijambo ry'Imana, kandi ndabizi abakunzi bacu bari kudukurikira, ndabizi ko nabo barazakugubwa neza, barazagufashwa mu izina rya Yesu. Kuva wakizwa ni irihe jambo riri gukomeza mu gihe uhuye n'ikigeragezo? Ijambo rinkomeza ni ijambo Pawulo yandikiye umugabo bita Tito, 1:5, irivuga ngo icyatumye ngusiga i Kreti ni ukugira ngo utunganye ibidatunganye. Iryo jambo rijya ribasha kunkomeza, akaba iryo jambo rijya ribasha kumfasha kumva ngaruye imbaraga mu mubiri wanjye, nkibaza ati ese nanjye hari icyatumye Imana insigasa, hari icyatumye Imana inkura muri bya bindi, hari icyatumye Imana indokora bya bindi, kandi nkibaza ati se hari icyo ngomba gutunganya, hari inzira ngomba gucamo, hari inzira ngomba kubanza nkagira ngatunganya, kugira ngo nanjye nkore icyo Imana cyatumye insigaza, ntibe yaranjyanye nka babandi, ahubwo simbe kuri wa munsi naragiye, ubwo abantu bavugaga ati itariki n'iyi agomba kuzaba yarapfuye, hari icyo Imana yansigarije. Iryo jambo ritari ingaruramwe intege, nkavuga ati nanjye niyo mpamvu ngomba gukomeza inzira, urugendo nubwo bitoroshye, nubwo muri Kristo bitoroshye, ariko ngomba gukomeza. Eric, urakoze cyane. Hanyuma ni ikihe kintu kikunezeza iyo reka tuvuge? Hanyuma Eric, nawe ndi kukubaza ni ikihe kintu kikunezeza yaba mu buzima busanzwe, ahangaha mu buzima bwa Gikristo?
cyo mu buzima bwanjye nezerwe no kurimbura indirimbo zo mu gitabo. Wow. Numva numva mfashijwe, nibwo mba numva nezerewe. Yes. Cyane numva ndi mu mwanya nagakwiye kuba ndimo. Icyo gihe mba numva nezerewe. Wow. Hanyuma umbwiye yuko unezerwa ni iyo uri kuririmba indirimbo zo mu gitabo. Ese ubona nta ndirimbo iri kugufasha wateraho n'agakorase konyine? Agakorasi keza, indirimbo iri kumfasha ivuga ngo wogejwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Aje kubaza ati ese imyambaro yawe irera? Nanjye amasaha nakifuje kukubaza ese imyambaro yawe nawe irera? Ubwo impanda isaba ivuze Yesu aje gucyura itorero, ese nawe azasanga koko imyambaro yawe yera? Iyo ndirimbo niri kumfasha muri iyi minsi. Wow. Ya Eric, Imana imumugisha, iyo ndirimbo ndayikunda, nanjye umuntu wese uyikunda turayimutuye mu izina rya Yesu. Hanyuma Eric, wakoze cyane, watubwiye yuko uri umuvugabutumwa bwiza. Turifuza ko udusangiza ijambo riri kugufasha kugira ngo n'abakunzi bacu bakomeze bagubwe neza mu izina rya Yesu. Karibu rero, umwanya ni wawe, udusangize ijambo riri kugufasha muri minsi. Imana igumugisha. Murakoze cyane. Mbere bwo ngira icyo mvuga, ndabanza gushimira Imana ku bw'aka kanya. Ndashima Imana ko ikidutije ubuzima. Turashima Imana ko tuba twayitabye turi bazima, tutaba twayitabye turi abapfu cyangwa twavuye mu mwuka tukayitaba turi bazima. Turashima Imana ikiduhaye agakiza. Turashima Imana ikidukomereje muri bintu bamwe bataye intwaro hasi babivuyemo kubw'ibihe turi gucamo, ariko twe turashima Imana ko ikidukomeje kandi ikaduha n'amagambo yo kuvuga. Murakoze cyane. Nshaka ko dusoma mu gitabo cy'umugabo bita Yohana, sibyo? Mu gitabo cy'umugabo bita Yohana, umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu ngagira gute? Yesu azura Lazaro. Aya masaha ndagira ngo utangarize ngo Yesu azura ibyawe byapfuye. Ntabwo aya masaha Lazaro agiye kuzura, kuko Lazaro igihe cye cyarabaye kiratambuka. Ariko aya masaha ndagira ngo utangarize ngo Yesu agire gute? Yesu azura ibyawe byapfuye. Ibyawe byari byarabuze ubuzima, Yesu abizure. Ibyawe wabonaga ko nta buzima, aya masaha Yesu abijemo. Aho wabonaga nta nzira, Yesu abijemo. Yesu aje kubizura. Yesu agiye kugira ikintu akora. Amen. Aho hantu tuhasanga muri Yohana 11. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Nitumara gusoma umurongo wa 4 turataruka tujye kuri 35 tugarukire kuri 40. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu azura Lazaro. Hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya, ikirorere cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge, akabihanaguza umusatsi we. Musaza w'uwo ni Lazaro, wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati, databuja, buja, uwo ukunda ararwaye. Yesu abyumvishe aravuga ati, iyo ndwara si iyo kumwica, ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwami w'Imana ahimbazwa. 35. Nuko ngo Yesu ngageze kwa Lazaro, Yesu ararira. 36. Abayuda baravuga ati bati, dore ye nimurebe uburyo yamukundaga. 37. Ariko bamwe muri bo baravuga bati, uyu ko ahumura impumyi ntabe yarabashije kubuza n'uyu ntapfe. 38. Yesu yongeye gusuza umutima agera ku gituro cyari isenga gishyizweho igitare ku munwa. 39. Yesu arababwira ati, nimukureho igitare. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati, databuja, none aranuka kuko amaze iminsi 4. 40 aramubwira ngo, Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera uribona ubwisa bw'Imana? 41. Nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati, databuja, ndagushimye kuko unyumvishije. Iryo ni ryo jambo nshaka ko tuganira mu mwanya muto dufite. Ijambo rivuga ngo Yesu azura Lazaro.
ariko Yesu warangije abwira Marita ati ngo sinakubwiye ko niwizera uri buze kubona ubwisa bw'Imana. Iyo usomye Bibiliya ikubwira neza, ikubwira ko uyu mugabo Lazaro, uyu mugabo ndakeka ari umugabo wabashije kuba muri Bibiliya, nta kintu cyo kurya yari afite, nta nshuti, nta bavandimwe. Lazaro yagiraga abavandimwe, ariko Lazaro yari umukene cyane kurenza abandi bose bashobora kuba barabaye muri Bibiliya. Ngo nuko ngo umunsi umwe ngo Lazaro ararwara. Iyo usomye kuri gatatu barakubwira ngo nuko Lazaro ararwara, ngo nuko Mariya na Marita batuma kuri Yesu baramubwira ati Yesu we ukunda umugaragu wawe yagize gute, ngo yarwaye. Ngo nuko kuri kane aravuga ngo nuko Yesu arababwira ngo iyo ndwara Lazaro arwaye ngo ntabwo ari yo kumwica, ngo ahubwo ngo niyo gutuma izina ryanjye rihimbazwa, ngo niyo gutuma izina ryanjye rishyirwa hejuru, ngo niyo gutuma abera bamvuga, ngo niyo gutuma babona bakobona ko ndi Imana ikomeye. Ntabwo indwara Lazaro arwaye ari yo kumwica. Aya masanga agira ngo utangarize ngo we wari uri mu bibazo, we wabonaga byanze, we wabonaga ko nta nzira, wabonaga ko nta buryo, ndagira ngo utangarize ati indwara urwaye, uburwayi ufite, ikibazo ufite, ubukene ufite, ndagira ngo utangarize ko ubukene bw'aya masaha ntabwo ari ubwo kukwica, ahubwo nubwo kugira ngo izina ry'Uwiteka rizatangazwe, nubwo kugira ngo izina ry'Uwiteka rizashyirwe hejuru, nibyo kugira ngo imirimo n'ibitangaza by'uyu mugabo bizashyirwe hejuru. Dukomeje gusoma tugeze kuri 3:5 ngo nuko ngo Yesu ngagira gute, ngo nuko Yesu ngararira. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo nuko Yesu ngageze kwa Lazaro agira gute, ngo nuko Yesu ngageze kwa Lazaro ngo bimutera kurira. Ariko turashima Imana kijibasha kugera iwacu ikarira, kijibasha kugera ku mukiranutsi ikarira, kijibasha kureba kuri ibyo byose ikarira. Ariko ndagira ngo utangarize amasaha ntabwo Yesu yarishijwe n'ubusa, yarijijwe n'umugaragu we Lazaro. Lazaro yarakiranukaga, Lazaro yiseraga Imana, Lazaro yakoze imirimo yo gukiranuka. Lazaro nubwo inzara yamuriye ntabwo yigeze ajya kwivurunga mu by'isi. Lazaro yaremye arakiranuka, ariko turashima Imana kigeze wakigirira. Ese ndaba kubaza ngo ese nawe y'amasaha Lazaro agezeho yabasha kurira? Ese amasaha Yesu ageze iwawe, Yesu ageze mu kibazo cyakunaniye, Yesu ageze mu bibazo byakunaniye, Yesu ageze ku nzara ufite, Yesu ageze ku bukode, haleluya, Yesu ageze kuri cya kibazo wari ufite. Ese nawe yabasha kurira? Ese yasanga koko warakiranutse? Ese wasanga warayizeye nk'uko biba byakundaga? Iyo usomye mu gitabo cy'Intangiriro igice cya 15 ngo Imana ngihanga Aburahamu isezerano, ngo ariko ngo nuko Aburahamu umutwe w'amagambo uravuga ngo Aburahamu yise Uwiteka, ngo maze ngo Imana nayo imuha isezerano. Ariko ngo nuko Aburahamu ngarizera ngarangije ngo Imana ibimuhanyirizamo no kugira gute, no gukiranuka. Aburahamu yarizeye nubwo Aburahamu yarageze mu bihe kigoye, nubwo Aburahamu yarageze mu busaza, yari afite ikibazo cy'uko imitungo ye ntawe azayiraga, ariko Uwiteka arangisha mu isezerano. Aburahamu arangije arizera, Aburahamu arangije arakiranuka, Aburahamu arangije ntabwo yigeze ajya mu bapfumu, Aburahamu arangije ntabwo yigeze ajya hehe, ntabwo yigeze ajya kuyanurisha iby'isi, ahubwo Aburahamu yarakiranutse, arangije yizera Uwiteka, yizera ijambo yavuganye n'Imana. Aya masana niba ufite ijambo yavuganye n'Imana, niba ari icyo Imana yakubwiye, niba ufite isezerano ry'Imana, witinya, ahubwo komera, ushikame, utegereze, kuko niba igihe kitaragera ntabwo Imana ishobora kugera igihe kitaragera. Turashima Imana, turayishima ko ijya ibasha kureba ibidafatika ikabiha ishusho. Turashimira Imana, turashimira Imana kijibasha. Arakanu nyamunda kuvuga ati Imana ihamagara injiji, ariko ntabwo igikoresha injiji. Ubwo natwe Imana ishimwe yaduhamagaye nta mashuri dufite, atari uko twari beza, atari uko twakiranukaga, ahubwo iduhamagara ibasha kudukomeza, ibasha kutwambika imbaraga, iradushoboza muri be. Twigarukire ku ijambo ry'Imana ngo nuko ngageze kwa Lazaro, ngo nuko ngo Yesu ararira. Kuri 3:6 arakubwiye ngo nuko babibonye ngo baravuga ngo nimurebe ukuntu yamukundaga. Reka nkubwire barabisi, nubwo bagutega imitego, nubwo bavuga ngo ntacyo uzimarira, barabisi ko Imana ukurikiye, barabisi ko Imana wakurikiye, barabisi ko Imana wasenze, barabisi ko ishoboye byose, barabisi ko nta kibasha kwinanira, barabizi inshuti ya kuko Yesu akigera kwa Lazaro barafuse ngo nimurebe ukuntu yamukundaga. 3:7 twimanukire, turi kumanuka twihuta. 3:7 harafuse ngo nuko baravuga ngo uriya akawumura impumyi, akabakiza ibibembe, akabagira gute, akabagira neza buri wese, kataretse na Lazaro ntapfe. Ariko turashimira Imana,
amen. turashimira Imana ko ijya ibyemera byose ikabyemera, tukagera mu bibazo ikabyemera, tukagera mu bisubizo ikabyemera, ariko Imana igakomeza kwita Imana, ikitamura ku bibazo byacu. Imana ishimwe. 3:7 hatubwiye ngo nuko barabasanya. Shimwe ariko Amen. ngo barabasanya baribasa ngo uriya kawumuri mumye akabakiza ibibembe, akaba yita ku mfubyi n'abapfakazi kubera icyo ataretse n'uriya nta. Ndagira ngo utangarize ngo Uwiteka yaza kuzura Lazaro kuri uwo munsi, abayuda ntago bari kubyemera. Ntago abayuda bari kubona imirimo y'Uwiteka, nta nubwo abayuda bari kwemera ko Lazaro ari Imana yakurikiye. Ubwo ahari abayuda bari kuvuga ngo n'ubundi amufatiranya gishyushye cyangwa n'ubundi yari asinzire, ariko Uwiteka yaramuretse amara iminsi ine mu gituro. Abantu bavuga amagambo barayasukiranya, baravuga ngo yerere, ngo niba yamukundaga ngo naba yaretse ngapfe. Ariko ndagira ngo utangarize ngo nubwo ubona ikibazo cyawe cyanutse, nubwo ubona ibise byo guseba byageze, suko Uwiteka gutabara byamunaniye, ntabwo ari Uwiteka kugira icyo akora byamunaniye. Wowe uri kutureba ufite ikibazo cyakurembeshe, aya masanda agira ngo utangarize ati ntabwo ari Uwiteka gukora byamunaniye, nta nubwo ari Uwiteka gukora byanze, nta nubwo ari uko byamunaniye, ahubwo nagira ngo utangarize ati nukugira imirimo ye izagaragarira abantu bose nasa gukora. Bazavuga ati dore wa wundi wari warabaye incibwa, dore wundi wari warabaye umupfu, dore wa wundi utagira agashinge na rugero, dore wa wundi utagiraga ibyo kurya, dore wa wundi utagiraga imyenda yo kwambara, dore wa wundi utagiraga ijambo, dore Uwiteka none yamuhaye ijambo. Nukugira ngo imirimo y'Uwiteka izagaragarire muri wowe. Amen. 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 3:8 twikomereze ku ijambo ry'Imana. Kuri 3:8 ngo nuko ngo Uwiteka arangisha aragenda, ngabwira mushiki wa Marita ngo nagende ngakureho igitare. Ayo masanda agira ngo utangarize ngo Uwiteka ukura igitare ku byari bigutsikamiye, Uwiteka agira igitare akura ku bibazo byawe, Uwiteka agira igitare akura ku byari bigufashe, ku byatumaga udacyamika, ku byatumaga udakomeza urugendo, ku byatumaga udagenda, ku byatumaga utakorera Imana, ku byagusubizaga inyuma, ibyatuma gukora ntibyemere. Uwiteka akureho igitare, icyo gitare cyari kigufashe, icyo gitare cyatumaga udakomeza urugendo, icyo gitare cyatuma gukora wizengurukaho uhora mu ruzerero. Ndagira ngo utangarize amasaha Uwiteka agira igitare akura ku buzima bwawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Uwiteka agira igitare akura ku buzima bwawe. Ariko turashimira Imana ko ijya ibasha kubyemera, ikemera ko ibyo byose tubicaho. Iyo usomye mu gitabo cy'umugabo Yobu yageze mu bibazo byinshi, Yobu anyura mu ntambara nyinshi, Yobu umugore aramwanga, umwana yabyaye abana yabyaye arababura, amatungo yari afite ihene y'intama arazibura. Yobu arageragezwa bikomeye, ariko Yobu arakiranuka. Yobu arangije avuga amagambo akomeye ngo navuye mu gitaka navuye mu nda mama nambaye ubusa, ngo nzasubira mu gitaka nambaye ubusa. Ngo Uwiteka wampaye biriya ngo niwe wabashije kubinyaka. Ukomeje hasi aravuga ngo avuga amagambo akomeye ngo havuma umunsi inda yanjye yinjiriyeho, havuma umunsi inda yanjye mama yasameyeho inda yanjye, havuma umunsi navukiyeho kubw'ibibazo byari bimurembeshe. Ariko ndagira ngo nubwo Yobu byagenze gutyo, ariko Yobu yarakiranutse, Yobu asenga Imana, Yobu ahamiriza Imana, Yobu arayihamya, ntabwo wigeze ajya kwicira inzira. Dufite iki gihe abakristo babona ibibazo bije bagatangira bakavuga ngo ni karande, ahubwo senga Imana ngo bayibaza ate se Mana bimeze bitya. Hari umuririmbyi ukunda kuvuga ngo urimo uramfasha muri iyi minsi, uvuga ngo murinzi we menyesha ibihe, ngo murinzi we ngo menyesha ibihe, iwacu ngo si ibintu, ngo dore ijoro ryijimye cyane. Turashimira Imana. Aya masanda agira ngo utangarize ngo nawe usenga Imana, uyibwira ati Imana menyesha igihe, menyesha amakuru. Ese kuko ni 2023 waravuganye ko uzagendana nanjye, ukambwira ko uzakorana nanjye, ese 2024 bigeze ubashe kubaza Imana, uyibwira ati Imana nanjye menyesha igihe, umpa amakuru yawe urugendo rwanjye rugeze, umpa amakuru yawe ubutayu bwanjye bugeze, utazatinda ku ruzerero, utazizengurukaho ku musozi umwe, kuko utigeze ubaza Imana amakuru, kuko utasenze Imana
Imana kubera ko utayikiranukiye ushobora kuba ari vovoteye mu butayu, ariko aya masaha ndagira ngo utangarise ngo senga Imana ibwira ati nanjye murinzi we menyesha ibihe aho bigeze. Tugeze mu bihe bigoye, tugeze mu bihe bigoye, insengero nyinshi barazifunze, dore amatorero menshi barayafunze, dore tugeze mu gihe kigoye ugiye kujya unavuga Imana bakagufunga, ariko turashima Imana ko abo yahagazeho ijya ibasha kubakomeza, abo yahagazeho abayihamya. Daniel aherutse kuvuga amagambo akomeye ngo abasi Imana yabo abo ngabo bazakomera, ngo nibamara gukomera ngo bakoreshwe iki? Bakoreshwe iby'ubutwari. Turashimira Imana rero ko iki duhagazeho. Imana arabwira ati Imana shingiye kuri ibi ndumva wangirira neza. Yageze mu bibazo arasenga, ariko ntabwo basenze Imana kuko bageze mu bibazo, ahubwo bari basanze basenga. Ariko ijambo ry'Imana avuga ati ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi. Nabo rero barakiranukaga, ariko ibyo bihe babibamo, ako gahe bakabamo. Natwe rero ku mukiranutsi tujya tubasha guhura n'intambara, tugahura n'ibibazo. Ariko Pawulo aherutse kwandikira itorero ry'Abafilipi, arangije avuga ati muri ibyo byose dushobozwa na Kristo ugira gute? Uduha imbaraga. Twigarukiye ku ijambo ryacu, tugeze kuri 38 ahantu Yesu abwira Marita ati genda ukure igituro. Nuko Marita arangije aramubwira ati ese mwami Yesu Kristo kamaze iminsi na mu gituro, kamaze iminsi na yarapfuye, ubu ntabwo yabanuka. Ndagira ngo ubwira ati nubwo ubona ibyawe byanutse, nubwo bireba ukabona nta shusho, ukabona ibise byo guseba byagese, ukabona gutabarwa ntako, ukareba inzira ukazibura, abavandimwe bakaba baragutaye, inshuti zikagusiga, imiryango ikakwihakana, ukabona nta shinge nta rugero, ukabona nta buryo na bumwe. Ariko nagira ngo utangarize ngo si uko Uwiteka ananiwe gukora, ahubwo ni ukugira ngo imirimo ye izagaragarire muri wowe, ni ukugira ngo gukora kwe kuzagaragarire muri wowe. Iyo usomye mu gitabo cy'Abaheburayo barakubwira ngo ese ni mwana ki wanga igihano Uwiteka muhana. Arangije avuga ijambo rikomeye muri iki gitabo cy'Abaheburayo, haravuga ngo uwo nkunda cyane mbasha kumucyaha. Niyo mpamvu tujya tubasha kugeragezwa tugaca muri ibyo bibazo. Ariko najya ngo utangarize abantu bamwe na bamwe iyo tubigezemo turatangiye twavuga ngo ni za karande zo mu miryango, ngo none ngo nawe wacu wari umeze gutya. Oya, siko biri, ahubwo senga Imana nurangiza uyikomezaho, Imana izakugira neza, Imana izagufasha muri ibyo byose. Waho hose ubona ko nta nzira, ibyo byose ubona ko bikomeye, ibyo byose ubona ko byanze, Uwiteka azagira gute? Azagufasha. Twikomereze kuri 39. None ko Marita arangije ngakura igitare, agira ngo Imana igira umuntu ikoherereza ugukuriraho icyo gitare. Haleluya. Imana igira umuntu ikoherereza ugomba kugukuriraho igitare cyari kigutsikamiye. Amen. Imana igira umuntu ikohereza aya masaha ugukuraho igitare cyari kigize gute? Cyari kigutsikamiye. Haleluya. Ibitare bidutsikamira ni byinshi. Ushobora gutsikamirwa n'igitare cy'ubukode, igitare cy'ubukene, umugabo akagutsikamira, abana babyaye bakagutsikamira, ariko amasaha Imana igira umuntu ikoherereza ugukuraho icyo gitare. Cyangwa ndakubwira abantu ati buno umuntu mu buzima agira inshuti ebyiri. Hari ya nshuti izaguteza ibibazo ikagusunikira mu gusenga, izo nshuti tugomba kuzigira. None hari na ya nshuti imeze gutya, hari na ya nshuti igomba kugusunika mu cy'Imana yavuze, kavuga ati niba naravuze ko bizagenda gutya, dore ngo wayo umuntu wo kugufata, ngo wayo umuntu wo kugukomeza. Aya masana ndagira ngo utangarize ati Imana igwa umuntu wo kugukomeza, igwa umuntu wo kugufata, ugukura icyo gitare, icyo wabonaga nk'ibibazo, ibyo wabonaga bikogose, ibyo wabonaga bigufashe, we wabonaga nta nzira. Imana igira umuntu ikoherereza, Imana ikohereza umuntu wo kugufata, Imana ikohereza umuntu wo kugukomeza. Nuko Marita arangije abaza Uwiteka, aramaze ati ese mwami Imana kamaze iminsi na mu gituro, ese ubu ntiyabanuka? Nuko Yesu aramubwira ngo ngese ngo nakubwiye ngo iki? Ati nakubwiye ngo niwisera urabona ubwisa bw'Imana, nakubwiye ngo niwisera urabona Imana wasenze. Aya masana niwisera urabona ubwisa bw'Imana, niwisera urabona kugira neza kw'Imana, niwizera ijambo ryayo urabona igitangaza cy'Imana, niwizera ijambo ryayo urabona gukora kwayo. Yerutse kubwira Yeremiya ati Yeremiya
Yeremiya we urusi iki? Yeremiya aramusubiza ati nduzi inkoni y'umurinzi. Arangije aramubwira ijambo rikomeye ati waroye neza ukuntu ndinda ijambo ryanjye nkarinda n'uwo naribwiye kugira ngo ndisohore. Aya masaha ndagira nkubwira ngo Yesu niwizera ubwisa bw'Imana, nuyizera kandi ugakiranuka, nugendera mu nzira itunganye, warangiza ugasenga ukayizera, uraza kubona ubwisa bw'Imana. Niba hari isezerano ry'Imana ufite, komeza uyizere. Si uko yananiwe gukora, nta nubwo ari uko yatinze, ahubwo yigaye gutinda ko ntuzayigaye guhera, ko turabizi nuko igihe kitaragera. Ntabwo uzakomeza uwashonje utarigeze usonza, ntabwo uzakomeza uwambaye ubusa utarigeze wambara ubusa. Uwiteka arajya abasha, ajya atuma ibyo byose tubicamo, agatuma ibyo byose tubinyuramo, agatuma ibyo byose tubicamo, kugira ngo imirimo yigaragare mu maboko yacu, kugira imirimo yigaragare muri twebwe, kugira ngo gukora kwe kugaragare muri twebwe. Nuko Uwiteka abwira Lazaro ati nakubwiye, Uwiteka nakabwira Marita ati nakubwiye ngo niwizera urabona gukora kw'Imana, niwizera urabona ubwisa bw'Imana, niwizera urabona iki ubwisa bwayo, niwizera urabona ukuboko kwayo, niwizera wari ibintu njya nkunda kubwira abantu kwizera hari kwizera kujya gukuraho ibyaha, kwizera kutwizeza ko tuzajya mu ijuru. Ubundi iyo wizeye hari ibintu na bimwe bikurwaho kubwo kwizera ijambo ry'Imana rero, kugira ngo ubundi inyangura kubabwira ngo abantu bumva ijambo ryayo, abantu bakorera Imana, bijya bisaba kuyizera. Kandi nyangura kubwira abantu nta mibare igisa mu ijambo ry'Imana, nta mibare ntayo, ahubwo kuyizera ukumva ko ibyo avuganye nawe izabikora, we kuyicira urubanza uvuga ati ko yatinze, uyirebere mu gihe urimo. Abantu muri cya gihe bakureberamo bakavuga ati se ko bimeze gutya, kona bimeze gutya, nawe nurangiza wihebe, wifatira akanya uvuga ati Imana, ahubwo ufata umwanya usenge ubasi Imana. Nakubwiye ngo ari umurinzi abivuze neza, ngo murinzi we menyesha ibihe, usaba Imana imenye ibihe, ikubwira ahantu ishuri ryawe rigeze, ikubwira ahantu ikigeragezo cyawe kigeze, ahubwo we gutuza, utazatinda mu butayu nk'Abisiraheli. Nuko ngo Uwiteka ngaherutse kwitamurura ku nkingi z'ibicu, ngo nuko ingabo za Farawo zicikamo igikuba. Aya masanda ajya ngo utangarize ngo Uwiteka hari ibyo aje kwitamurura ku buzima bwawe, Uwiteka hari ibyo aje kwitamurura. Nuko ibyakugenzaga bigacikamo igikuba, ubwo bukene bwakugenzaga bugacikamo igikuba, iyo miryango yakugenzaga igacikamo igikuba, abanzi bakugenzaga bagacikamo igikuba, umugabo wakugenzaga agacika igikuba, abarozi bagenzaga ubuzima bwawe bagacikamo igikuba. Ibyo byose byakugenzaga, ubukode bwakugenzaga, icyo cyose, ikibazo cyose wari ufite, ngo nuko Uwiteka abwira Lazaro ati nakubwiye ngo niwizera uri buze kubona ubwisa bw'Imana. Numva twasengera muri iri jambo, Uwiteka aragusaba kwizera, Uwiteka aragusaba kwizera ijambo ryawe ukagira ngo ubone ubwisa bwe. Numva twasenga Imana twebwira ati Imana nk'uno dushoboze kwizera, kuko Uwiteka niwe wenyine ufite imbaraga, niwe wenyine ufite urufunguzo, niwe wenyine ufite ijambo ryo kwizera. Ayi Data twese uri mu ijuru, Mana ishobora byose, Mana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Abantu rero bukumva ijambo ryawe batsinzwe n'ijambo ryawe, barateshutse n'ibizera, ariko aya masaha kubahe kwizera, reka wongere ubambike imbaraga, reka wongere ubambike ubushobozi, reka wongere ubone ubwisa bwawe, kugira neza kwawe. Reka ku musozi wacu iyo byongeye imenyekane, reka aho batuye byongeye imenyekane, reka aho bagenda byongeye imenyekane, reka bongere bahindurwe n'iri jambo, reka wongere ubafashe Data iri jambo ribahindure. Wari ufite kwizera guke wongere umufashe kwizera, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ya Eric, Imana imumugisha mwinshi cyane. Numvise ijambo ry'Imana nguwe neza, n'abakunzi bacu mbasaba umugisha, amahoro Imana abane namwe, kandi Imana ikomeze banezeze. Hanyuma turanezere cyane n'umukozi w'Imana yatubwira ijambo ryiza, hanyuma ndifuza ko adusengera kugira ngo dusoze iki kiganiro. Amahoro Imana akomeze kubana namwe. Reka tumwakire rero adusengere dusoza. Imana ibumugisha. Karibu Eric. Ayi Data twese uri mu ijuru, Mana ishobora byose, witwandiho n'iryo zina ryawe. Niwe watangije uyu murimo, ni nawe uzaza kuwusoza. Niwe watangije itorero, ni nawe uzaza kurisoza. Noneho twebwe turacumbitse, twe turacumbitse kuko tugomba gukomeza, kuko niwe ugomba kuza gusoza uyu murimo. Reka wumvishije iri jambo ahindurwe naryo, wari ucitse kwizera yongere yizere kubwira ijambo. Reka wongere umushoboze kandi umwambike imbaraga. Ishimwe ni ryo ry'uko wabanye natwe kuva dutangira kugeza dusoze. Reka izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen.
ya Eric, Imana imumugisha kandi Imana ikomeze mwiteho, wakoze cyane, amore Imana bane namwe. Hayamwe bakunzi bacu turabashimiye kubana natwe, mukomeze mukande kuri like na munandike muri comment, hari ibyifuzo bitandukanye ushobora kwandika muri comment kugira ngo dukomeze twamamaza ubwami bw'Imana. Murakoze cyane, Imana irusheho kubagura no kubamugisha. Shalom shalom.